Twifuza dutandukanye. Uba wumva ukeneye nk'umugore umeze gute, Kazu? Umugore usenga, firstborn, icyo kintu gikomeye. Umugore usenga, umukobwa usenga Imana, just niwe tuba dukeneye cyane. Naho ibindi byose ni inyongezo, ariko umugore usenga, yeah. Kaho ugize igihe kirekire cyane mu gakiza, hari abantu bumva avuga ati: "Njye nashaka umugore we wese nkazamutoza icyo nifuza." Ko yavuze n'imyaka ko imaze kugenda, ntabwo ducika utadusobanurira ibyo bintu kabisa. No, ibyo biza Imana wenda, kuko Imana itegura iminsi yo kuvuka, iminsi yo kubaho, yo kubaka n'iyo gupfa. Imana izigenzubakira, kandi kurya ifitiye ibanga mu rugo rwanje, kandi ndabyizeye yuko muzobibona kandi vuba. Yeah. Nka ryari? No, ndavuze vuba kubera yuko Imana ntabwo yogumisha mbije nyine gusa. Ibihe byose ntibyokunda, ntabwo Imana yakwemera ko mba jyenyine. Yes, abadukurikirana kuri EMB Entertainment, tubahaye ikaze aho muherereye mwese, abatuye hirya no hino, abadukurikirana uko bukeye n'uko bwije rwose. Nk'uko mubibona kuri screen zacu cyangwa se kuri screen yawe, mfite umutumirwa, niba tugiye kuba turi kuganira. Benshi baramuzi, yitwa Kazungu. Ndagira ngo mwegere tubashe kuganira, 1 2 3, abashe kutugezaho wagwana. Kazungu, imeze gute se? Salama, man. Amakuru yawe? Ni amahoro. Baramukomeza? Turashima. Sanzwe uri gutegera umukunga muri wowe, uzumva waragutwaye umwanya ungana gute? Ni maisha, baba, ni maisha. Umukunga ni maisha, ni ubuzima, yeah. Umukunga urawukunda cyane? Ese ubundi umunyamurenge udakunda umukunga ni umunyamurenge nyabake? Iyi niyo njyana yacu tugira natwe yihariye. Ese ubundi umukunga ni injyana y'Abanyamurenge? Ya, ubundi ni injyana y'Abanyamurenge, nta bandi bantu bayigira. Bandi zagerageza bagerageza kuzibona yuko atari ibyabo, ya. Ko nza numva bavuga ngo ni ikintu bakuye mu bandi bantu. Aya, ibyo bintu bakuye mu bandi bantu se, si rumba, si reggae, si afrobeat, ngo biki na biki, ni igisirimba. Kandi ni igisirimba cyavuye mu Kinimba. Kinimba cyabayemo igisirimba nyine, kiguma gitera imbere nyine. Ese buriya ucishamo ugategera izindi ndirimbo za secular music? So secular music, nkunda like gospel music cyane, nkunda indirimbo cyane cyane, ndetse ndi umuramyi, nubwo uzibona nsirimba cyane, ariko nza ndirimba naje gutya, nza ndirimba, nubwo gusimba ariko ari kuramya, ariko nyine nanjye nkunda indirimbo zo kuramya no guhimbaza cyane. Niyo mpamvu ukunda kubona n'ibitaramo haba abaririmbyi benshi, yeah. Na zino zindi ndirimbo z'isi z'abahanzi nazo urazikunda? No, si cyane wenda, kubera imyaka ishize narazikundaga. Imyaka ishize, kubera nkiri umusore mutoya nyine, nkiri umu adolescent kuno bivuga, narazitegeraga, ariko ubu nyine sinaba ngifata umwanya ngo nzitegere. Ubuze akantu gakomeye cyane, ngo ukiri umusore muto. Ubu ngubu barashaje se? Ubundi mukuru, ntabwo ndi mutoya gusa, nubwo ndasaza, ariko ntabwo ndi mutoya wenda ngo nguba ngitegera imiziki iyo yayo, yeah. Ko naherutse ari abakobwa batazavuga imyaka yabo, wowe ufite nk'imyaka ingana? Iyo je nyivuze ni myinshi cyane, 27, yeah. Uracyari mutoya. Ay, ndashaje sha, ndashaje, yeah. Ya, abantu baba badukurikirana kuri EMB Entertainment, ni Kazungu tugiye kuganira ibintu byinshi bitandukanye, cyane ko abantu benshi bamuzi nk'umuntu utegura ibitaramo bigiye bitandukana. Niho tumuzi cyane, tumuzi mu gisirimba. Ubu nyine ibitaramo bimeze bite se? Ubu ibitaramo bimeze neza, gusa nubwo nta wogira ngo ngira itorero, ariko nyine ibitaramo z'abasoro dukora, ntibumve wenda ngo ni tugira ikanisa dutegura ibitaramo, ariko ni ibitaramo z'abasoro tuba dutegura gusa, tugatarama kugira ngo tumwe mu mwuka umwe, yeah. Se buriya nk'iyo uri gutegura ibitaramo birakorohera? Ubundi nta muntu wategura ikintu wenyine, ntibibaho. Unateguye wenyine byopfa. Iyo utegura ikintu uganiriza abandi nyine mufatikanyije iruhande, mukaganira, mukajya inama, yeah, bikoroha, yeah. Se buriya ni nk'izihe mbogamizi uhura nazo nk'iyo ugiye gutegura igitaramo? Urumva nk'imbogamizi uhura nazo, hari igihe ugiye gutumira nka pasiteri Nkomezi, urabona nta pasiteri baba ifite indi level apa ba Muzehe Gatako, kumuvugisha nyine bisaba nyine si amavuta, umenye ukuntu uvuga nyine, like umuvugisha, kuko hari igihe uje kuvuga ukavuga nyine kuvugisha nyine nk'umuntu mujyamo wawe, ugasanga wadekonye, akaba ati: "Uyu muntu wamvugisha gutya ntazi no kuvuga." Ariko ugomba kumenya amagambo ubwira Muzehe Gatako na pasiteri Nkomezi n'abandi ba Charles, urumva. Kuba aranje amagambo mubwira n'ubunyabupfura bwinshi cyane, ikinyabupfura cyinshi cyane. Ya, wagiye utumira abantu bagiye batandukana, abapasiteri batandukanye, abacuranzi batandukanye. Ni nk'iwo muntu uba wumva ufite kuzatumira, kumva ndetse namuhera he cyangwa se bizagenda gute? Ubundi sinzi, gusa abapasiteri kujya nta mupasiteri udakomeye cyangwa umuvugabutumwa udakomeye, bose barakomeye. Uhereye ku bapasiteri bacu ba hano, Pasiteri Desire, Pasiteri Kajabika, Pasiteri Gustave, Pasiteri Mukongomani, Pasiteri Laura, ntawe udakomeye, Pasiteri Ruganda, ntawe udakomeye, bose barakomeye, ni abantu bakomeye cyane. Ndetse kujya kubavugisha ugomba nyine kwiyubaha, ugomba kumenya amagambo baganiriza. Rero ariko uretse nk'abandi bakure bafite nk'izina, wenda nuvuga wenda bamaze kubaka nk'izina nyine muri sosiyete yacu, umuntu wenda mbona wenda bose barangora, ariko umuntu ntaratumira, wenda ntaraganiriza bwacu ukomeye hano muri Amerika ni Apôtre Gitwaza, yeah. Wumva uwo munsi mwamutumira? Ubundi umuntu ukorera Imana aba yorosha ibintu. Kwanza Apôtre yoroshya ibintu, gusa nuko utaragira iyo mind yo kumutumira. Ariko nawe icyo nzi cyo tiwakwanga, kubera ni umuntu uba ukeneye urubyiruko cyane, kandi nta muntu wanga urubyiruko, nta muntu umuntu utitabira urubyiruko ntaba akeneye ahazoza heza ejo, yeah. Ubona byakorohera? Hamwe n'Imana byo koroha cyane, ndetse cyane ahubwo. Gusa nyine bisaba nyine tubitegure neza, kuko nyine tubitegura kimwe n'abandi, ariko bisaba nyine tubisengere mbere yuko tujya gukora ikintu nyine cyo kinini cyagutse, tubisengere, then tujye kumubwira ko ari umuntu uzi Imana, ukunda urubyiruko, arabyorosha cyane nawe ntabikomeza. Dore cyane ko tugiye kurangiza n'umwaka, mwaka musha n'ejo bundi turi mu kwezi kwa 12. Ni iki uri gutegura nk'umuntu utegura ibitaramo? Ni iki twategereza hano vuba cyane? Ubundi iyo umwaka urangira bakunda gukora amakasa afite gahunda zabo, ariko mu rwego rw'abasona tugomba kureba ukuntu tugira tugakora igitaramo cyiza kirangiza umwaka. Muri urwo rwego rero, Kentucky Louisville twateguye igitaramo cyiza cyo kuramya no guhimbaza, cyo gushima, cyo kwerekana amashimwe Imana yaturinze. Abasore duhura n'ibintu byinshi, tugira ibisitaza byinshi. Rero kuba tugejeje amagingo tumeze neza, dushima Imana, dufite ibintu byose twifuza, dufite ababyeyi bacu n'imiryango yacu. Rero Kentucky hari igitaramo no weekend ni posho, ariyo Saturday, kugira ngo tujye gutarama turamye Imana, yeah. Abantu badukurikiranye kuri MB Entertainment, Kazungu atubwiye ko muri no weekend hari igitaramo kizaba kiri Kentucky. Abantu bari Kentucky, muzaze mu gitaramo, ndetse n'abatuye hafi na Kentucky muzaze dutaramane kugira ngo ibintu bigende neza. Ni bande batumirwa mufite muri ico gitaramo kizaba Saturday? Ubundi hariho abatumirwa beza cyane, abarinzi beza cyane mu butumwa. Dufite Pasiteri Nkomezi, Reverend Pasiteri Nkomezi ni umuntu ukunda urubyiruko cyane cyane. Njye ndamukunda kubera bamutumira cyane, kubera ari umuntu uganduka, afite amavuta, ni umuntu ukomeye namwe rwacu, ariko ni umuntu uganduka, woroshya ibintu kandi ukunda urubyiruko cyane. Rero tuba turi kumwe nawe n'iposho, tuba nawe nizo tubwiriza. Abarinzi rero dufite abarinzi bagezweho cyane. Dufite umusore witwa Frank Vocal, very vocal nyine, vocally, yeah. So na Bitana Frank muvuzeho bukeya, Frank ni umuntu wawe neza cyane, ufite ijwi ryiza cyane, umeze neza. Tukagana Bitana, umukozi w'Imana umenyere stage, uri umenyere igitaramo cyane. Tukaba dufite n'undi mushyitsi uvuye mu Burundi ngo ni Ngoga, ni umuririmbyi waririmbye muri za Larume, za Adonai Ministries w'i Bujumbura. Tukaba dufite na n'umuririmbyi utuye Kentucky ngo ni Kadogo, muramuzi, yatamye hano cyane, ni umwana uzi kuririmba cyane, ni umusore uzi kuramya Imana cyane mu mavuta menshi. Tukaba dufite n'abandi bacuranzi, witwa ngo ni Eric. Umucuranzi Eric ni umuntu uzamura igitaramo, jewe mukunda ngo azamura igitaramo, azatangira hasi agenda kizamura bukebuka. Tukaba turi n'undi mucuranzi witwa ngo Herman. Herman azi gucuranga indirimbo zitonze zo kuramya no guhimbaza neza cyane. Rero hari undi muvugabutumwa uturuka Indiana ngo ni Birori, muramuzi, ni umukozi w'Imana nubaha cyane kandi nkunda, nawe azoba hari, na Evangeliste Fabrice, umusore wacu hano tuzamura kandi ufite impano yo kubwiza cyane, yeah. Yeah. Wenda nk'ukuntu mbona mu gisirimba cyane ugishigikira kandi unagikunda, ugakunda n'urubyiruko cyane, buriya waba ufite umucuranzi uzi ucuranga kumva kabisa kugereje ku ntego? Ubundi je umucuranzi wose ucuranga, ubundi je sinemera flash, like gushyira mu gisirimba ni ibintu. Akenshi iyo unarebye mu makaritsiye bafite n'amatara n'imbuto, nta mucuranzi, sinkunda no gusimba cyane. Ariko iyo hari umucuranzi ucuranga gusa, agacuranga neza, akaba abizi, azi gufata noti nziza gusa, agacuranga neza, akazamura amateraniro, akamenya kuregera igitaramo, kugira hari abacuranzi bazi kuregera igitaramo n'abandi bazi gusa ko amacuranga gusa akazamura. Ariko abacuranzi ari Marondo, inshuti yanjye cyane, ari Eric, ari Jeff, ari Nzungu, bariya bose na Olive, bariya bose ni abacuranzi beza buzamura amateraniro, yeah. Abantu badukurikiranye abenshi waba utazi Kazungu ni umuntu ki, Kazungu ni umusore yatwibwiye. Kazungu, reka nkubaze kino kibazo ko ntabwo twatandukana ndamubajije igihe azaduhereza igikwe, cyane cyane ko yavuze n'imyaka ko imaze kugenda. Ntabwo ducika utadusobanurira ibyo bintu kabisa. No, ibyo Bizimana wenda Imana niyo itegura iminsi yo kuvuka, iminsi yo kubaho, yo kubaka niyo gupfa. Imana izigenzubakira kandi kurya ifitiye ibanga mu rugo rwanje, kandi ndabyizeye yuko muzobibona kandi vuba. Yeah. Nka ryari? No, ndavuze vuba kubera yuko Imana ntabwo yogumisha mbije nyine gusa ibihe byose ntibyokunda. Ntabwo Imana yakwemera ko mba nyine gusa vuba. Okay, yeah. Ariko buriya abantu bagira utwifuzo dutandukanye. Uba wumva ukeneye nk'umugore umeze gute, Kazungu? Umugore usenga, firstborn, icyo kintu gikomeye. Umugore usenga, umukobwa usenga Imana, just niwo tuba dukeneye cyane, naho ibindi byose ni inyongezo, ariko umugore usenga, yeah. Kaho ugize igihe kirekire cyane mu gakiza, hari abantu bumva avuga ati: "Njye nashaka umugore we wese nkazamutoza icyo nifuza ko agomba kugenderamo." Ibyo bintu urabyemera? Njema nkeneye umukobwa azoza asenga, kuko kumutoza atitojeje biragoye. Ariko mu kujya gushaka umukobwa kera w'umukristo ni byiza cyane kurusha gushaka utaragiza, kuko kenshi benshi bakunda guhanguka bageze mu mago. Ubwiza unarebe benshi nk'abagore cyane cyangwa abakobwa, Imana imbabarire kuvuga gutyo, ariko bakunda gushaka ari abaririmbyi bigashira, ari abantu batarama bigashira, kubera inshingano nyinshi baba bafite. Rero ushatse umuntu umukobwa ukijijwe ni akarusho cyane kuruta gushaka ngo uzamuhindura, yeah. Wenda reka nkubaze kano kandi kabazo. Ubonye umugore mwiza, umukobwa mwiza, ariko udakijijwe, ukabona undi mukobwa mubi ufite igisura kabisa kiri aho nyine ariko ukijijwe, wahitamo? Wayi ukuri kumajije kujya, okay, ndagusubiza, kiroroshye cyane gusubiza. Ubundi Imana nitanga byose, wowe icyo wifuza gusaba Imana, kandi Imana izigisubiza. Rero Imana iguheza icyo wifuza. Nimba ukeneye umukobwa mwiza kandi ufite isura nziza usenga, uramubona. Rero Imana yoguheza umukobwa kandi ikugeneye uwo w'isura mbi, akaba ari uwo wawe, ntawe uzomucikira, aba ari uwawe. Urumva, ntawe umucikira. Ariko kenshi amahitamo nayo ni wowe ubwira Imana ati: "Imana, uzampa umukobwa mwiza ku isura n'umukobwa kandi usenga." So muri icyo gihe Imana yumva gusenga kwawe. Ariko hari igihe udasenga, Imana ikakubwira ati: "Usenge ureke, umugore wawe ni runaka, wenda ufite isura mbi ariko usenga, uzamutora gusa." Wumva uzabyara nk'abana bangahe? Reka ndeke kuvuga ko wenda. Aho yagiye, kubera ko umuntu yishyiraho imigambi n'Imana nayo ikagambira ikaguhereza amerekeyo, sibyo? Ariko nyine muri future yawe wumva wabyara abana bangahe? Kubera ko mukuru wanjye afite benshi, afite nk'umunani. Mukuru wanjye afite umunani ubu nyine. Njyewe numva nubyara abana hano muri Amerika, nubyara abana batanu baba bahagije. Batanu? Yeah, batanu. Urumva uzabona umukobwa hano, uzabona umugore hano. Batanu bari hagati nyine, si benshi kandi si bakeya. Ariko kuvuga ngo uzara nk'abana babiri ni bakeya, uzavuga ngo bakeneye kuzara babiri cyangwa ngo umwe cyangwa batatu, ayaye, njyewe nkeneye nka batanu. Abana batanu? Yeah. Reka baba badukurikiranye, reka dushimire Kazungu wemeye kuduhereza kino kiganiro, cyane cyane ko n'abantu bamusapotinga mu buryo bwo gutegura ibitaramo, muzamwitabire Kentucky n'ahandi n'ahandi, ahantu hose uzabona flyer ariho muzamwitabire kugira ngo tubashe gutaramana, cyane cyane nta wundi mugambi aba afite usibye kuzamura urubyiruko ndetse no kuzamura amateraniro ndetse no kunezerwa no kuzamura izindi mpano ziri mu bantu zikabasha kugaragara. Rero reka tubashimire cyane mwe mwamudukurikiranye kuri EMB Entertainment. Wenda nk'umuntu udukurikiranye bwa mbere kuri EMB Entertainment, niko wamubwira kuri ino televiziyo yacu? Ubundi iyi TV ya Bienvenue ni TV nziza cyane kubera yitabira amateraniro. Si TV zose zitabira amateraniro, ibitaramo. Benshi bakunda ibintu by'abasitare by'isi, ngo arizo bagenda bashyira ku macano yabo. Ariko wowe turagushimiye cyane, uza ugafata igitaramo ukagiheza abantu, gukora amasitete atabamo amacaca, atabamo n'igitaramo na kimwe. Abantu baba bakeneye gutegera ijambo, indirimbo, bakeneye kandi bikabafasha cyane. Rero turagushyigikiye, tuzogushyigikiye, kandi n'abantu bamushigikire, bakande share kandi. Baposting, basharinge kugira ngo atere imbere. Mutware akeneye view yawe, views yawe, kugira ngo atere imbere. Rero kuri icyo kintu Mutware azakigandukaho cyane, ndamushimiye. Nta faranga adusaba, akitanga umwanya wiwe. Rero namwe rero ntacyo basaba, ni ugukanda gusa kariya kantu bakita ngo ni mu Kinyarwanda subscribe, kugira ngo gashaya, kugira ngo atere imbere. So Mutware nta kindi basaba, gusa kugira ngo mushigikire. Nugira rero ni posho igitaramo, abasore ba Dayton twamanutse Rivo kugira ngo dutaramane. Kizoba ari igitaramo cyiza cyane kiregeye, hazaba hari umukunga mwinshi, indirimbo nyinshi, kandi muzoyibona namwe muzobyishimira. Imana ibahe umugisha. Mwakoze cyane mwaba dukurikiranye kuri MB Entertainment.